Yes, cyumweru kiza bakunzi ba The Bones reka mbahe ikaze mu kiganiro The Bones Sport n'ubundi ngibisanzwe ana nababwire ngo weekend nziza muri rusange nizere ko mumeze neza hirya no hino aho muri hose nkuko bisanzwe rero musanzwe muzi ko tuza kubaha ubusesenguzi bugiye butandukanye no musi tujye kuganira kuri Primus National League cyangwa se Rwanda Premier League ku munsi wa 20 ya imikino yabaye ku munsi w'ejo ndetse n'imikino iteganyijwe kuri iki cyumweru ari mu mukino wa Gasogi United n'iki pe ya Bugesera n'umukino wa Rayon Sport n'ikipe ya Police nimwe mu mikino ihari kuri no munsi twavuga ko ikomeye ku munsi wejo twabonye kiyo bitsinda tubana amagaje atsinda tubana amakipe nka za Etoile akomeje kugayika byose tugiye kubisesenguraho ku meza y'imikino nkuko mubibona hano tugose turi hadu heza cyane tuba twahisemo kugira ngo tugane ariko Rwanda rwanjye ndi kumwe n'umufana wa Manchester nawe afite ibazo nk'ibyanjye abafana ba Chelsea n'abamani dufite DNA zimwe muko aya ntabwo ari zimwe none se urandushiki uzatwara igikombe wowe igikombe se ubwo ni iki kariyo ntego Manchester ifite ifite yese yo kutamanuka nyine nayo nyine kubera ko nta yuzi intego ni ukutamanuka kubera ko nta yuzi intego yamara uyu mwaka ni ubu ushatse wabyihorera wowe uravuga ngo igikombe kiba ari kimwe ni ukwikunda biraho amakipe 20 ntabwo yose yatwara igikombe kimwe hari igihe nyine ikipe zitangira sezo ivuga iti gahunda ni igikombe ariko nyine baravanga ikimuga cyasetse urujyo ntabagira hagati ariko par rapport n'ukuntu ikipe zihagaze Manchester ihagaze neza kurusha Chelsea. Ah, nanone ariko si kibazo. Chelsea yagize ibibazo mu ntangiriro, sibyo? Yabanza irastragoringa. Ahubwo twashimira n'umutoza na staff technique yayo. Ushima iki? Kuko Petit Tapet yagiye izamura urwego. Sinzi niba Chelsea n'ubira. Barazamura. Chelsea n'ubira nka muri nka rwa rutabu rukore bari. Ari umugome. Urumva niba warabonye match ya match ya Man City na Chelsea. Urayibuka? Bine bitatu. Ndayizi cyaya Liverpool na Chelsea uribuka match ya Liverpool na Chelsea ya faza uribuka match ya Liverpool ya Chelsea Arsenal na Chelsea uribuka match ya Chelsea na Tottenham ndayizi kandi ni match za itera bine ni match zabaye Chelsea ivuye muri kintu kimeze nk'ikibaya yari irimo nyine igenda izamuka gakegaki babakinye batangiye kugenda bamenyera ahubwo ushobora kubireba nk'umuntu utanga imisanzu Chelsea yagiye izamuka ahubwo Man United yari kuzamuka cyari kumanuka Manchester tazanga kakagongo Manchester yagize ibibazo bitigeze bituma umuntu yamenya ngo iri ku ivuriwe nuvuga ngo izi nk'ikibari ikipe zagiye zitangira nabi nyine nka Chelsea kuno zatangiye donc ikipe igatangira nabi ariko ikagenda izamuka gake gake none hari n'ikipe zatangiye neza urugero nka Tottenham sibyo yatangiriye hejuru ariko igenda igongwa n'utuntu dutoya cyane imvune amasuspansi yaraho ngaho donc il imera nkaho isubiye ku donc kuri ya ntebe yayo yarisanzweho ariko noneho igezemo hagati babakinyi bagiye bavunika bagiye bagaruka gake gake igenda isa naho yongera kugarura akantu k'akaritime gake ariko katari cyane yego hari kene namaze kugenda isa naho ibaye nk'impfubyi ukuntu donc nta muntu kitinya cyane niba uri gukina natute na mukaba ubona Richarlison atari gukora ukabona Hoeng Misa atari gukora ubu yifite yose ariko hari kene agihari waravuga ati hari kene ibyiza ashaka kuyiheka ariko kuri Manchester United ikibazo cyayo na muntu ihetse nubwo ngo yatangiye batoza bataka ko nta bakinyi bahagije babaragiye bati Sofia na Amrabat vayo ni ndege yihuta azana imvune Rasmus Hojlund aza nawe nk'iyagatera azavunitse bakazamino baraza ngo baje guhika ikipe babaravunitse abakinyi hafi ya bose ba Varane baravunika ba Lisandro Martinez warumaje gufatisha aravunika Varane bageragiye haba havutse ikibazo cya David De Gea kiba kiraje haba inazemo kese ya Cristiano haba inazemo kese ya Sancho nuze nawe yaraje ubundi Rashford nawe inazemo urumva ni ahubwo yarakomeye niyo kipe yagize crise ziri interne ikaba gishobora gukina ikaba yarikinjiza n'igitego mu izamu ariko ubona ko muri iyi minsi ubona ko bari kugenda bagaruka bamwe bari kuza bano bana bagari naco ukabona ko nabo batangiye kubona ko ikipe nta wundi muntu bagomba kuyibaza nibo bagomba kuyibazwa bano bahojera ni ndoko
ni ikipe iraho ngaho none yatangiye kubiyabana nyine cyari cyane mikici busatirizi bagomba nyine kwimenya ubwo kaba kanyuzemo nyine ntakundi ariko ahantu turi kubabona ko turi muri natire ibi biri mu bintu bigezweho ku bantu bashaka kuba ahantu hatuje ibintu byo kwanika abantu kuzuba birarambiranye sinabonye soro wabitangije urumva nabonye ishingo rwabuzanye eh kwanika abantu nk'amamera rwose biri yase wari waje ne nakubonye igitekerezo kivuye wawe cyane sano rero twicaye ahantu bita muri Valhalla ameze neza cyane ni hani Nyamirambo urabona ugeze ku cyapa cya 40 kuri 40 yo kiza mu ka 40 metero nka 200 bero kugera ku nzu ya Fortibet naho ngaho naho ngaho urazo cy'icyatsi urazo habone rwose bafite ubundi hano muri Kigali ahantu tugira icyo bita resto band lounge icyo bita lounge n'ose bitandukanire nubango lounge ari munyeze kubisobanura ariko narabyibagiye lounge itandukanira he na bar and resto nubango lounge urumva ni ha hantu uri buze like ukaba nubango restaurant wowe ushaka gukuje abana rifite buffet cyangwa iki ariko ngo muri lounge na hantu nyine uzuga commanding icyo ushaka kuba ati ngiyewe ndashaka wenda ifi n'inkoko ifi n'inkoko sibyo ahandi wenda ukavuga ati ngiyewe ndashaka umuceri ubumbye n'agafiriti n'iki byose bimeze neza sibyo nubango kandi nanone hakaba hafite igikoni ukwacyo hafite bare ukwayo hari n'ibikorwa by'imyidagaduro iyo niyo lounge nubwo ngo hari umuziki hari imikino hari ibintu byose noneho bar and restaurant ni ahantu nyine ho kurya gusa nta bikorwa by'imyidagaduro wahabona nta muziki nta urumva rero iyo bibaye lounge rero aba ari igikoni kimeze neza hari icyo kunywa kimeze neza ahantu hashobora kuba bar nta muziki cyangwa ukaba ari ugujya ari wa muziki mugenerwa mwebwe wa muziki nyine ubu usanzwe uri aho ngaho ubona abantu bagiye batera du speaker hirya no hino ariko wa muziki professionnel ariko lounge ho bazana bande urumva wa ngo nta muntu wazana mu DJ muri restaurant kwa bujyanye kwa restaurant ziri ifite aba DJ ubwatsi iyo restaurant ntago yitwa restaurant nyine ikizo cyo nuko itakiriho basanga rero muri bari hari abarabyujuje byose bafite lounge nwa ngo bafite igikoni cyiza bafite umuziki bafite ahantu navuga ngo nka sare y'imyidagaduro abakunda ushobora kuza kurebera mu kanya Manchester United itanga umupira uryoshye ushobora kurebera finali y'igikombe cya Afrika uno munsi saa yine birari ukarebera match ya Lyon na Police hari decoder ubwatsi ngo nta byanyu byo kuvuga ngo iyi match ngo hano nayi hari ngo tujye ahandi imacho yose ushaka ari screening nk'umunani buri yose ubureba icyo ushaka so rero ni muri Valhalla hari hano rwose waza ukamera neza uyu no mugoroba kwa gatanu kwa gatanu ku cyumweru awe nabubikate kusemo turi ku cyumweru tariki 11 z'ukwa kabiri ariko umuhungu yibere kwa gatanu sabakubwiye ariko umuturanyi se bimeze bite banza umve nyine ushobora rero urumva kuvuga ati aho hantu ni sawa reka noneho ngiye nkoresha icyo bita delivery oya ubwo ugasaba delivery ugatanga command bakugukorera delivery urumva bakabigusangisha huri hanyuma bakabigusangisha huri ni kuri 0782 35 0836 aho rwose ibintu byose biba bigenze neza nicyo bavugaga ni rero ngo se barayumvise cyangwa uraza kwishyiraho ko 078 uraza kwishyiraho hasi irajyaho urumva iminani ni ibiri 35 08 36 iroroshye nubanga iminani yabaye ibiri 35 hakahita yivangamo 08 ugahita ujya kuri 36 ubundi ni ukufata nimero cyane ukabura atashye ubwo rero tuzagenda tunababwira ibindi byiza byaho cyane cyane ko ubu weekend iri kugenda irangira ubwo gahunda uyu munsi ni umuziki ariko ibi ni weekend itaha bagira abahanzi n'ibindi bitandukanye tuzagenda tubigarukaho nibyo rero twari twivanzemo tuvuga ati ubundi iyo ahantu umuziki na siporo ni ibintu bigendana nk'ubu nk'aho njya mbona kuri stati warunzeho bitabushani ntabwo njye mpositi ngo bushani aya byore uriya w'inshuti yawe se ninde uriya w'umushomo kivumbi se abahanzi banjye ubundi barahasi ninde ni Kivumbi King ni Davis D
Kevin Kadese ntago ari wawe. Wapi na Danny Vumbi. Muri no minsi ngengera sezo bitewe n'ukuntu muhanza ahagaze. Inshirimbo cyashya Danny Vumbi ubu ni iyihe? 365. Yaririmbanye n'uwo bita Ziggy Double 5. Abavuga ati burya. Ushobora kumva ku mwaka iminsi 365 ari mike. Atariko kugira umenye ubwishi bwayo uzayibaza umuntu wasibiye cyangwa wakatiwe. Numenya ko igihe gihe. Numenya ko iminsi ari myinshi. Ariko nibyo. Gahunda y'uyu munsi tujya kugana kuri Rwanda Premier League ni shampiyona igeze ku munsi wa 20 wenda gatoya katuvugaho nka match nk'eshatu. Turavuga kuri match ya Kiyovu Sport na Gorilla, tuvuge kuri match ya Sunrise na APL, tunasoreze kuri match ya Rayon Sport na Police. Zasa nk'aho arizo match ziri big, izindi zose wenda tugenda tugaruka kuri Resilita. Duhere ku munsi w'ejo Gorilla na Kiyovu. Kiyovu niyo ntsinzi ya mbere igeze muri 2024. Kiyovu habonetse iki cyake cyari cyarabuze Gorilla habuze iki ko indembe inaniye. Bra Kiyovu nubwo abantu bangira irembye irembye mu mufuka ariko mu kibuga ni nzima cyangwa se ku rupapuro ifite abakinnyi beza kurusha Gorilla. No mu gaciro birebye nta mukinnyi muri Gorilla uri kuri Valeri cyangwa se ufite market value nk'iya Sefu cyangwa se iya Kirongozi cyangwa se ya Rwanda Jimmy Jihad cyangwa se ya Foro. Donc ni Kiyovu nyine ifite ikibazo cya mikoro ariko mu kibuga abakinnyi bafite beza kandi banamenyereye. Niba warabibonye ku munsi w'ejo ikimara gusimbuza ikimara gushyira abakinnyi batatu ikimara gushyiramo Juma Frodoari na Sefu. Wabonye ko Gorilla ishusho naho isubira inyuma donc itangira gukina ibisanzwe yagize akantu kakoba. Navuga ko ni Kiyovu nyine ubu ngo amakipe ari kuyishonda nk'inkoko irwaye. Cyangwa se buri wese ari gukubita buri wese ashobora kuza akayivugiraho uko ashaka ariko iyo urebye mu kibuga reality yo mu kibuga ubona ko abakinnyi iyo ugiye ureba post par post cyangwa se sector by sector ubona ko n'ikipe ifite abakinnyi beza aho kantu nyine kabura iyo motivasi y'iburayi wenda n'ayo mafaranga ari bubonekera igihe nizo prime ziri buzira igihe nicyo wenda gishobora kuyigonga kuko ahantu hose burya ino si turimo iyo nta mafaranga uhita uyibona n'ubundi buri nukora ikiganiro nta faranga ufite mu mufuka. Nuburyo n'umuntu ugukurikiye ababibona utari kubasha kutwigurana n'aka gafanta rubambo nushobora kujya muri studio iwanyu aho ukora ngo ugende wumva uri ARS ngo ugende wumva uri motive ngo ugende wumva uvuga uti ese bunini hari igishobora gukora utekereza ati ese bunini ko numva ndi gukora ariko nke nkumbuye wenda gacike ni rege biraza kugenda gute kuki ushobora kwinjira mu kiganiro umuntu agahita kubaza ati se match nirangira ndagukeneye uze unsange wenda ikabuga fakture ni yanjye kandi ugasanga nta n'igice cy'icumi ufite uzambwira ngo ntegera we na ya moto uvuga ngo ni nk'umukinnyi rero ibaze kujya gukora imyitozo umaze amezi wenda tuvuga atatu randi road message buri segonda akuvuga ati kuki wanze kunyitaba kandi uri mu myitozo kandi uri umustari sibyo ibaze uri mu myitozo wumve ukuntu abakinnyi baba baragowe uri mu myitozo uri mu kazi randi road aguhamagaye gatatu akwandikiye message kuko ntabwo abuze gahunda z'imyitozo akakwandikira abaye ati jyewe inzu yanjye niba ushaka kuyinyambura ubimbwira hakiri kare uri muri tize ntuzi niba urimo unataye ngo ubone n'amata sibyo no ukagereka ko kugira concentration yo gukina match yego urumva ni situation nyine ibigoye niba buri umukinnyi ukomeye gute y'ibyo bintu byajemo uzari ni burayi umukinnyi ashaka we no kubongera contract ari ugasanga uri gufa nk'amayero wenda tuvuge nka 50 bagomba kongeraho uzari ukuntu atangira kugenda avamo gakiye gake agenda yikura urumva ngo rero navuga ko ni Kiyovu ikomeye imbere ya Gorilla ku mazina n'abakinnyi na palmarès zabo ariko ni Gorilla kuri ya Valeri ntoya y'abakinnyi bayo donc abakinnyi bayo amafaranga bo make wenda bahembwa barayabona bo nta kibazo ahubwo twaba kwibaza ngo ese abo bakinnyi ko babona byo bo ko babona byose kuki badashobora ngo baze ba challenging uwo muntu udafite iyo motivation ku rundi rwanda gato wajya ku balance ugasanga n'ubundi nta bushobozi bw'amakinnyi afite ni wa muha miliyari ntabwo yaza ngo azamukane Kiyovu yamaze gukora na plus 3 triple sub ntabwo nyine usibye nyine ko abantu benshi tubirebera muri kadu vanga ikipe ngo ngiragiye ngirashize ngo ngiramanutse ariko iyo urebye mu buryo bw'abakinnyi uko ikipe zo zihagaze burya n'abantu babibona uko zikurikirana mu bakinnyi bakomeye nibaza ko muri iyi shampiyona ukuyemo Rayon ugakuramo ukuyemo Rayon na APR
na yes wana tugende kuri ibibazo na Kiyovu fite naye nta ikipe ayo makipe ukora abiri ugashyira na Kiyovu nta zindi kipe nzizi zurusha mu mediateur bakomeye kandi football yisi tugeze era turimo ikipe zose uzaje ni burayi hose ikipe ifite mediane nzizi ragukubita rwose kandi navuga ko rero Kiyovu cyo irusha gorira yayirushije ku munsi wejo ni materiti y'abakinnyi no kugira abakinnyi benshi donc niba ufite abakinnyi batatu ushobora kuvamo ugatushiramo abana no awishyizemo bakabiri za nimero za mbere ukabona ko abakinaga ni bamandi class ya kabiri ugatushiramo class ya mbere umunsi gore ntago ufite class ya kabiri yashyira mu kibuga ngo ibabanzemo ngo wende ngo uyu munsi ntago nishobora kwipevera ngo simeho reka mwicaze ngo na jihad ngo atarisise ngo mbicaze none ngo nshyiremo class ya kabiri je ntago wabitinyuka ariko niba ikipe nka Kiyovu ishobora gutinyuka igashyiramo class ya kabiri mu kibuga ikaza gukoraho impinduka ikaza na class ya mbere ikipe bikurusha abakinnyi Jonathan rwose nyine usebye ko abantu nta muntu ujya abantu tujya twemera bitinze icyo gikipe bikurusha uyu munsi we urugero rwawe rwa hafi gorira zibeshya iruhutse simeho match ebyiri zari bizayibaho nimiriro izibeshye giruhutse jihad match nk'ebyiri jihad ukina hagati nshimye imana zigitwe nshimye imana yee nshimye imana izibeshye muruhutse match tishatu we na Tarisisi nanani na sime urebe bizaba ntago babitinyuka ariko umunsi niba Kiyovu bitinyuka ikaza kuzana abakinnyi bandi nyuma bitabikareka ko ni ikipe iba ifite ukuntu yubatse hari kizero ubona Kiyovu iri gutanga se byibura ko amarira y'abayovu azahanagurwa no kwa nyiranuma Kiyovu ikizero ku gikombe se oya ko ya kongera ikazuka regiri habi Kiyovu nta gikombe yatwara iyi sezo nta gikombe tuyitumye ikintu igomba nayo ntabwo yakishinja kuko yaciye mu bihe bikomeye ntabwo n'umwe kuba ikijya ku kibuga urumva naha nyagasani ni kwa kuri nyina bavuga ati turabanya mu gitwere guseba ariko nabonye ikindi kintu nabonye bayovu muri no minsi basigaye barakangukiye bura uziko basigaye bagira ubukangurambaga bw'akanyenyeri kurusha ariyo oya yampaye nka da barakajugigira je naguye kuri groupe WhatsApp oya batangira amafaranga uzi ko harimo n'abahoza ari aba muri reyo banakomeye batanga umusanzu muri Kiyovu oya je niboneye umwe mu bahoza ari ba president ba reyo niyo yatanze mu bambere je natanze na menshi samuvandimwe se oya nawe mvuze oya ariko ndamuzi ariko amakuru nguhaye akanyenyeri ka Kiyovu kaba karemere cyane oya kandi babikora mbere umwango niba match tuvuge next game bafite ubango amafaranga y'ejo match irangira bamaze kuyatanga bose yabo baba hanze nabo bari imbere mu gihugu ikintu cyantangaje rero nuko nayiguyeho gutya yandagaye bari umuntu ari kugenda areba mbonamo umutaramu oya ariko yatanze menshi mu yandi magambo urubango ubu Kiyovu ibayeho kubera abakunzi bawe amakuru naguhera muri Kiyovu nuko akanyenyeri kayo gasigaye kari for cyane kurusha ka Rayon Sport ka Rayon Sport nabonye bakamagana ngo basigaye bakabahati akareba bimeze nko kubashyira imbaraga ariko ka Kiyovu uhora bibutsa Kiyovu urubango yo match irangiye ikirangira bahita batangira gutegura iri nishaka iri mu byumweru bibiri urubango ari amafaranga rero nkaruka primejo bayigendaye kera nkaruka ya Kiyovu nkaruka ya Kiyovu itegurwa n'akanyenyeri we baravuga ngo nese match ta kwingi tuyira rokari bayigezemo next game ikipe irajya hehe ugatuyendira irajya inyagatare birasaba ngahe ese tugize ikibazo hakobwa nk'imvura ikipe ikararayo byadusaba ngahe bagahita bajya kuri iyo ntunze kuri iyo pressing bakarara bebo nicyo kintu kiri gutuma ubona Kiyovu ikomeza kubaho iyi nyine ituje nta kibazo ariko ejo numvise ejo ngo niba ngo hari ngo harano bagiye gukora mu miliyoni ngo niba ari desa uzanze umujyi wa Kigali umujyi wa Kigali ugiye kubaha icyo bita second tranche ngo bagiye kubona miliyoni desa noneho ngo barateye ibindi ngo amakipe ngo wa muterankunga w'imbere agiye gushyiraho urumva n'umujyi wa Kigali unageho ngo hari n'andi yo mu kimoteri yego urumva ziragenda ariko desa simpamya ahubwo ni iry'ibiri ngo bizagera muri desa nubwo Kiyovu rero bayitege nubwo buryo rero Kiyovu iri kwiberaho kwa batari babizi niyo match Kiyovu navuga felicitation haji rwose imyaka yose amaze mu cyiciro cya mbere ntazi gutsinda Kiyovu uko bisa biragoye cyane ntaramubonaho intsinzi n'imwe indi match yakurikiye uno mukino yari match ya APR na Sunrise APR nyamara nubwo bayitera amabuye iragenda dondi 45 yagezeho bite ko APR bango nk'ubu yatsinze igitego ku minota 10 cya Shaibubu match itirangira APR bari kwishinja iki kwiri gutsinza wishinja nuko niba ikipe itsinda bagatuka umutoza uyu ikipe itsinze umutoza atari ko nubwo utsinze nuko mbe afuye musanze abanyarwanda turagoye
sije nibo bize uzi ko umunyarwanda mushaka gura mu muhanda ageta kubwira ati wa mfashije ko niba ufite ukomeze kumufuka ukamuha 2500 ageta avuga ati ntabwo yuzuye ahubwo se oya wayibeshe muri 2500 ageta avuga ati eba nawe rero mwana pangiye umaye make ushaka no kwihanura mu muhanda gutoragura amafaranga gutyo mu muhanda eba no kwamunura nk'ibihumbi 8 cy'amafaranga y'u Rwanda turakara mwe bana kucya tuzi ko mwatoragura uri kumwe n'umuntu ati rero amafaranga twa twateganyije katuyamwe amafaranga agahita avuga ati yewe umaye make atahubwo mbonye make umaye make ngo abanyarwanda rukuntu nyine tu twiteranya situation mu yandi magambo wo musaruro wa foroje urakunyuza ukurikije situation yo apel irimo none se uramutse uwo musaruro utari ase cyangwa udahagije wawugiranya n'uwo uhagije uyu munsi niba ikipe ari iya mbere irusha izindi zikurikira amanota 9 siko bimeze amanota 9 ni game 3 gutsinda game 3 gutsinda game 3 muri hano muri champion ugeze ngo biroroshye zikurikiranye ubuse uramutse uri ikipe tuvuga urugero uri nka Musanze ufite mukuru uyu munsi ibaze none next game ufite nka Kiyovu Kigali ugahita ukurikizaho wenda nka Sunrise wayo ayo manota 9 bayizeza abantu niyo waburi apel uyu munsi ufite izo fixtures wangu ndajya kwa mukura mvi kwa mukura njye kwa Sunrise mite nakira wenda ayise Kigali urugero ntago imanota ya garantisa abantu ko ntago ngende harangu sinye ngo amanota nzayatwara niba ngo rero nibiki pili imbere amanota atatu icyo gihe mu buryo bw'imibare na nibyo wenda nk'abanyamakuru tugomba kureba ibyo biba bihagije ariko ku rundi ruhande tubanze turebe kuko abavuga ko batamushaka badashaka Froje ntago ari ubuyobozi n'abafana ariko none wasubiza amaso inyuma Froje akiza umenye ko yagiranye shoke n'abafana yego kuko twaramaze abazaza bazaza cyabazaza yaravuze ngo ngabafana ngo ntiwabakuramo ngo kwijujuta ngo nibyo ngo niko kazi kabo ndonko ashaka kugaragaza ko ari nyine ariyo kote yabo bagomba kuba barimo rwanga ngo iryo jambo kuba yararivuze aba batema ngabo nyine nabo gusakuza nyine niko kazi kabo ntabwo umufana wabyumvise baziyungira he icyo azakora umufana kina azakora azahora agira gute amunyega avuga ati we nta mutozo kurimo wanga abakinnyi ABCD nukuvuga ngo rero nicyo kintu nakubwiye donc umusaruro uruhare ariko ikintu gituma hagati ya Froje n'abafana ba APR donc si bose PR yabo ni mbi ngo ntabwo ari PR yabo kuko Froje yabivuze nese bari kumufata umunwa kandi kuvuga PR public relation ngo imibanire n'abandi kuri Froje n'abafana si myiza ariko akantu kajemo kuko akiza ntabwo bamwakiriye neza donc nta kandi bibaho cyane ntabwo none urebye ntabwo wafata Froje mu mujyanye na Adiri yarazi ukuntu atwara abafana azi uburyo ajyamo agaserebura bakamuterura ariko Froje we menya nta n'umufana umuzi oya Froje ugomba gutandukanya ibi nyine karite z'abantu cyangwa se karakita z'abantu zatandukanye experience ziri Froje afite no kuba ari muri APR nuko imu sport donc ifite ibyo yamu ibyo muhereza iramuha donc ira sinavuga gute ntabwo watunga inka y'inzungu urumva no korora ihene byarakunaniye donc iyo ushoboye kuba wakorora ya nka simbuze terime irapropriye nakoresha kuba ngiye nkurikije ukuntu nzitsi yari Froje ngiye kumuzi ahantu yagiye anyura hose na Palmarese n'ibyo yagiye gukora bitandukanye ntabwo umuntu watoje muri champion y'u Faransa uyu munsi kuba ari i Kigali nuko nyine ari mu ikipe ishobora kumuhereza ibyo byose akeneye kuzabwira Froje rero wabaye mu barabu watoje za USM Marije akazigeza muri kimwe cya kabiri cya kane na kimwe cya kabiri kirangiza muri confederations umuntu watoje amakipe y'amafaranga nka za Itasora ntabwo numva ko yazi Kigali ngo yirwe yikubonaho n'abantu tujye twemera make bivuga neza ntagasaba umunyu bajya tujye twemera natwe abantu tujye twemera umuntu yemere yemere nivo yenyine ntabwo uyu munsi tuvuga urugero Didier Drogba azaza i Kigali ngo nshake kujya gusangira nawe Mariotti niyo yaba ari uri bungurire ntabwo najya kwipima turasangira tuvuga n'iki tuganira iki uyu munsi ariko uri gusesengura ibintu abafana ba APR ashobora kumva nabi byumva nabi siko biragenda gutya muri kuvuga ngo urwego rw'abafana ba APR ntaho ruhuriye n'urwego rwa Froje ntabwo ariko mvuze navuze ko abantu batandukanyije
imico niba adira akoreshaga yose yasa yo kujya mu bafana gasabana nabo ntabwo ariko tsiri froje ameze ntabwo bananganya imyaka by the tsiri froje ni umukambwe ntabwo ariko ari context yo kwa Morocco atareshye oya ntabwo ariyo nuba ngo nkurikije hano giya nyura nta handi yigeza gukora ibyo bintu uri munsi adira wasangaga wenda n'abafana bajye kumusura iwe mu rugo ariko froje ngiye kuno munsi karakteri buryo n'abafaransa baranagora abafaransa barabagira amakano ko kwibana cyane uzanacunge buryo uzanabirebere no niyo bari kuvuga abakinnyi babo niyo bari kogeza ama match kuri za Canari na za hehe iyo bageze ku mukinnyi w'umufaransa akana koze niyo umupira yawe upasa akohereza umuntu muri metero ebyiri abati biriya bintu niwe muntu wenyine ubikora kandi abandi bakinnyi birometero n'ibirometero ariko bajya amasimbu yatsinda igitego bakamanura profile ze bakavuga aho yazamukiye bakamuhita amazina ngo rero bafite ukuntu nyine bateye bitandukanye ari icyo nshaka wenda twanarizaho gato tuva no kuri uyu mukino kijyanye no kuvuga ngo n'ubundi shampiyona yo mu Rwanda imaze kuba nk'umukino wa w'intoki guteze ubundi football bazi ko ari umukino uri unpredictable nuvuga ngo n'umukino nyine ubona ibintu utari witeze ariko shampiyona yo mu Rwanda ibintu byose tuba twiteze niko bigenda like urugero abantu bose bazi ko atandatu ya Sunrise na atandatu ya Marine se zitangira 12 aperi yafite niko bigenze no mwaka ni nako byagenze n'imyaka yashize ibyo rero nge ntango byemeye uyu munsi none sa peri ntago gitsindwa na Sunrise byabaye ejo bakinaga amacece ntago yibuka Nyagatare gorogota 3-2 nyine kuba bo Samson hari ndi match muri match ejo bakinaga amacece 15 ejo hashize rero ngo apira tsindaga amacece 13 muri 15 bakinye Sunrise ifitemo wine 2 urumva ariko none aho Jesse nemeranye n'umuntu uvuga ngo match ngo nagiye ngo kibuga ngo mbize bira nukubeshya abantu bakababeshya champion mu Rwanda niko bisigaye ntabwo ariko bimeze none se uyu munsi reka nkubwire ejo Sunrise ntabwo yushije ibitego byinshi ubwatsi ari nicyo yatsinze baracyana nta cyo yatsinze baracyana nani ni apel ya itsinze ariko turawujya maro igitego nuba ngo reba none apel yanze gutsinda ibitego bitatu nta bushobozi nawe bushobozi se Sunrise ni ikipe ikomeye. Sunrise uziko muri match zirindwi mbere yuko ikina na APR match ya munani. Match zirindwi batigeze batsindwa. Batsinze enye banganya eshatu. Uri kumva icyo kintu? Kubera ko urebye Sunrise ejo ni urugero. Kuko bakunda kuvuga ngo APR ngo ifite nga bitatu, nga tandatu ngo kuri Marine ngo za ki, ngo za noneho ndebe APR mukino w'ejo. Sunrise yarasi ibitego. APR irati ibitego. Kuki iyo Sunrise niba koko iba yabwiwe ngo iyatange kuki ibyo bya itareke ibyo bya peri ngo bigemo kuki ba defend rezo wareka ibimo bakoze bra match za fixing n'ese cyahita ngo ni cha fixing sifuri hadi sans yimusanze ntago yemera se nge nari ndi ntago nari ndi nge nari ndi na match narebye nge nari mvuga ibyo nabonye kimenye imenye umuzaho witwa mu Rwanda gade azagaruka se zitaha ana zitaha mu Rwanda rero n'icyo kintu kibice n'ibintu byose umuntu yivira muri national ejo bundi sibyo abantu barabonye match igitego Simba yatsinze match heruka bakina na ni mashuja ninde urumva nkacyara itegura muzame bakimutsinda ari mu Rwanda bari no kumufunga nakase mu bango buri abantu bajye barebera ibintu impamvu buri bituma umupira utaryohera n'abantu ni ibintu baba bishyizemo mbere kujya kuri stade ese ubundi kukibajyaye kandi bazi ko biri bugende uzi ugiye gusura umuntu ukishyiramo ngo ningeri we ngo ndahasanga umva sinyine nkubwire iyo wishyizemo umva wijya muri position yo gukundisha abantu umupira wa oya ngereka nkubwire muri position yo kugira ngo uyu mupira ugororo ntago ngiye ndi kubakundisha tumaze imyaka 10 turi ntago ndi kubakundisha imyaka 10 maze hari namaze imyaka 15 oya ngiye 10 ni reka nyine nkubwire uyu munsi ikintu gituma abantu babihirwa n'umupira abantu babirwa na football kugira umuntu amaze ati se byagenze gute gatangira ngo urabona ngo ni bya bindi bihese hari ibintu bisa nuba ngo uyu munsi niba wishyizemo kugiye gusura umuntu ukishyiramo ngo ngubwo ngiye kwa Jonathan ngo byanga bikunda ngo buriya ngo hari inyama ngo z'umunda ngaranyakiriza ngo na ngo na konyage ngo na konyage ngo na gasitoro nyenye mvanga uko byishyira mu mitwa kwishyira mu kwari bugomba kuwakira neza yasanze uruvangere iyo hagiye ugasanga imvanga itarimo n'umunyu uhagije uruzinduko rukubera rubi wajya gusura umuntu nyine kubera urukundo ugiye rutumye nyine ujya kumusura kuko gusura umuntu ni umuco nyarwanda none nujya kuri stade wishyizemo ngo ndabizi ngo n'ubundi ngo apel ingiratsinda uba wiyishe mu mutwe ubwo unataye umwanya wagiye ugenda ukigumira mu rugo none se ubyishyizemo uko wabitekereza akaba ariko bigenda none se
muri football habamo resultat z'amoka tatatu hari win hari draw hari na lose bitewe n'uruhando ushaka kureba none se n'ubundi ubutekereje ibintu bishya se kuvuga ngo ikipe iratsinda wagiye kukibuga nyine hagomba kuvamo itsinda cyangwa bakanganya kadusoreze kuri iyo bishya utekereje na mukanya kadusoreze kuri leyo ho none se ubu imunsi wa none statistiques zigaragaza ko Polisi itagitsinda rejo cyane muri champion mikino zikwa myinshi ubu mu mutwe ningera nizeye ko iratsinda nyine ufite ubogamiye uraba wiyishe mu mutwe wegeye uvuga ngo ngiye kureba iki kipe iri burushindi iri butsinde irabarushije indi ese nizizinganya biraba bya donc tujye muri reality polisi ifite ibibazo bijyanye na ukurikije match ya Mukura uburyo bayikinnye badafite abakinnyi bagera kuri bane uri ya Eric Niyonsaba akaza Muhadjiri Hakizimana na waruhari wari wasimbuye Jibrin Menyatara kinnye hari habakinnyi bagera kuri bane ukongeraho nuno mu wa suspense ndize Samuel wahagaritswe amezi atandatu imunsi wa none polisi nahoze mbaza amakuru yayo bambwira ko nubundi abakinnyi bari bagize ikibazo cya gripe Majiro yavunitse ino wenda byari kirere harimo abagarutse ubwirongero na Bedi wavunikiye huye nawe wavunikiye huye uvuze ngo byibura polisi iraza gufesinga byibura abakinnyi byibura batatu basanzwe babanzamo batari bukina no match ongeraho ngo batatu bakomeye niba Samuel adahari Abedi akaba adahari Muhadjiri wenda bibi byuya ariko ufungiraho iyi Rayon Sports isa nkaho abakinnyi yasigaranye bose barahari nta numwe udahari nabonye na suspension nta mureye urimo urongera uhabareye icyizere ko ibyo bakoze fazari bya bibiri kimwe inzinga ruvumbu yakongera akabikora mu kanya gato saa kumi n'ebyiri polisi rero reka mbere kuri match bakinnye na Etincelles ariko narayikurikiye wenda ya Mukura niyo sinayirebye nabonye ama action gusa gukora action mbere y'uko ikintu kiba hari biba byabanje ngo action bashyiramo inzi icyo bita dukora icyo bita best highlight ntago ibi ntitubikora ushobora kureba highlight wenda ukabona umuntu bamucenze ariko se bamucenze ukwiye ugomba kumurinda yarari hi yego ese umupira waturutse barabibonye ejo bundi Nigeria ikina na Cote attention na South Africa muri build up Nigeria bakoze ikosa barikorera hirya iwayo barikorera muri zone yayo bahita bihutisha umupira Victor Osimhen atsinda igitego cyiza cyane baracyanga bitajya gutera penalty aho baro byahereye nuvuga ngo buriya abantu tujye tureba highlight ariko tubanze tubanze ngo ese mbere y'uko Karuno acengwa na Jay Polly kuriya ubona umupira waruturutse yego ese kuki Karuno yisanze hariya ari one on one kandi atari n'inyuma cyane ari yameze nk'uwasohotse gutya ubundi umuratiro bagomba gukinana yari ari hehe ese umu holding midfielder we muri babiri bari aho ngaho hagati nta n'umwe agomba gukuraho hafi byibuze ngazamo amufasha nubwo ngo buriya muri mu gukina natangiye kugira impungenge n'ubwoba bwinshi bwikubye kuri match ya Etincelles niba ari nyuma cya Etincelles yasohoraga umupira ako kanya ku izamu rya polisi ugahita ugerayo bateraga rimwe kagasore ko hagati niba kitwa niba kitasa niba ari hari ukuntu umupira wabanzaga iyo utabaga unyuze ukatari kiza Hussein kiza kinaga ku rundi ruhande hari agataramo gakina hagati kakinaga n'undi w'inzobe bameze nk'abakongomani bawuvanaga muri defense ya Etincelles ugahita uruhukira muri kipeteri bawe kwa Sajat direct bagasanga rutanga yahangayitse amashuti wabonye ibitego Sajati yabushije yego polisi ikongera igatangiza wagera kwa Etincelles bakaburuka bita bagorora n'umundi kwa polisi vango kubona ni polisi nyine bari kuyizunguza gutya nka isuri grace none polisi imaze gushyiramo abataka ba mugenzi amaze kujyamo ba Didier bari maho ngaho ebana polisi Peter Abrevore afata umupira ukabona abawinga n'aba forward bose ba polisi kirinye kimere cyose bamaye nkaho bahagarara bakamureka kagenda wenyine niba ngo ni polisi iyo wayitsinze igitego cyangwa muri kunganya igira ubwoba bwo kuba nawe yagushyiraho igitutu donc ntabwo imeze nko gukina za peri zikina niba wibanje igitego igushyiraho igitutu cya buri segonde umupira possession iganye ikore pressing bakore siri nombre muri defense yawe nahisemo na ko polisi nyine ifite icyo kibazo cya attack donc niba bagiye ntabwo nyine bashaka ngo baze bakambike iwawe bahakinire bahakorere ibintu byabo donc bashaka byose maintenance mbona ko imikino iri imbere ntabwo izayorohera igeze kwa Mukura numva ngiringi bayitsinze ibitego bibiri ndavuga ni
nyamara ibi bintu ntago bizoroha. Ndumva nabibwiye nabibwiye ati ryo natatse. Zibona nabibwiye tuzamuka n'indi. Umugabo nabibwiye turi muri first half police maze gukina na tension namwe ni police niwa mwayibonye. Hari ukuntu iri gukina mu buryo nyine ubona ko niba ari umunaniro niba ari ubwoba bwo kuvuga ngo wenda niba ari pressure tuvuga ko idatoje niba uri ikipe oya iratoje ahubwo niba uri ikipe uri uzaneza ibibazo niba uri ikipe nka polisi ufite abakinnyi bangana kuriya ikipe nka itenze ariko kubanza igitego ukacyishyura ntuyishyire ku gitutu ngo ukambike ku izamu ryayo neza ubwo ngubwo uzabikora polisi uzabikora ariyo n'impamvu n'umwe munsi kuri match ya Rayon Sports fite ikintu cy'ubwoba bundi ko polisi ishobora kongera gukina uko yakina itenseri byamba kwa mukora byo turibyihorera kuko ni ibyo gitego byari byinshi bibiri ariko nanone tansiyo kuri Rayon Sports nayo ntabwo muri ino minsi iri gukina uburyo bunyemeza ntabwo iri gukina uburyo bunyemeza kuko barangiye bashaka ikipe niba uri Rayon Sports ugiye gukina shyiramo za ntwaro zawe uwerekane match ikomeye utwereke iyo spectacle sinicyo gitego kimwe cya bibiri ariko nabone n'umupira muzima kiri umupira usomeka defense wari umupira recuperateur niba bari aho hafi bawufate mukuru utuntu twanya pana gukina ibintu byo guhangayika nyine wa mupira wo guhangayika ngo urabona ngo ebana ngo mujye mu karanse oya twitega iki kuri no match umutoza wari ashobora kuza kunegirije bikamubana ibibazo cyo ni cyambere bitewe na statistique abakinnyi bari bashobora ku munsi kumva ko polisi yatsinzwe bibiri imaze na tense igikombe yamaze kukivaho ifite izo mvune bakaza bishyizemo icyo kintu polisi igahitiza ikavuga iti rimwe ritwe riraduhagije ikindi ntabwo tuzi ko uko polisi bari kuganira uko turanze hanze turi kubona ko polisi iri underdog ariko ntabwo tuzi uko bari kuganira bo aho bari muri lokali icyo kintu bari kuganira ni nacyo Rayon Sports bari kuganira ngo munsi ngo dufite challenge nkeya ngo muhagire nawe sawa abedi nawe nta kibazo mushobora kwibeshya ku biganiro polisi ikaza ari yindi yindi naba ko ni match iza kuba ari nziza abantu bikumva ko ngo nuko ngo polisi ngo ifite iyo crise y'abakinnyi badahari ngo bumve ngo biraza kuba ari ibintu ngo byoroshye ngize kumva ko ngo ari match yoroshye yo ku donc yo kurangiza hakiri kare iraba ari match ikomeye na challenge ikomeye ku mutoza wa Rayon Sports ni nayo match abafana wa Rayon Sports bamutegerejeho yego dusoreze ku gikombe cya Afrika finali saa yine z'ijoro Cote d'Ivoire na Nigeria n'umukino mu ijambo rimwe wavugaho iki abantu bitege kuri iki ni amakipe akomeye y'amahangange ariko mu kibuga turabona iki mu kibuga uyu munsi nari kubwira ubushize navuga nti iyitwa Cote d'Ivoire numva twe turi kuri B plus navuga ni Cote d'Ivoire iramutse igeze finale kwitwara igikombe bizaba bigoye icyambere ntago bigoye biragoye ariko ntago bigoye cyane kwicyitwara none no kugitwara biroroshye ariko ntago byoroshye cyane sinzi niba uri kubyumva neza ni ikipe icyambere yazamutse mu buryo bugoye ari nka best loser urebye amakipe yagiye ikuramo uburyo yagiye akuramo wabonye ko nyuma yo kwigaruka nka best loser igatangira kujya muri knockout hari ukuntu yahise ihinduka n'umutoza amaze kugenda gasi amaze kugenda hari ukuntu uyu musigire wayo wayisigaranye hari ukuntu yahinduye ibintu ifasha abakinnyi ba experience ihita bazana mu kibuga atangira kugenda nyine abaha icyizere nabo baramukorera baramwemerera icyo ni icyambere donc hari ukuntu moraroma bazamuye icyizere icya kabiri bari imbere y'abafana babo bimwe n'igihugu kandi abe n'igihugu uyu munsi babagarutseho noneho w'umutima wabo wose bawushyize donc ubu ngubu bari kumvana neza cyane harimo icyo bari kumvana uyu ngubu donc bose bari hamwe ariko atansiyo rero Cote d'Ivoire n'ubwo wenda mufite ayo mahirwe yose hari Nigeria nayo itoroshye ikipe ikomeye inabarusha ikintu kimwe cyonyine ndimo nasorezeho Nigeria ikinurusha Cote d'Ivoire ni obusiyo na posibilite z'ibitego yego rero ngo Nigeria Super Eagles ifite abakinnyi benshi bashobora gutsinda ibitego hariya muri na match Osimhen ashobora kudatsinda Lukman akagutsinda abo bashobora kudatsinda Simon akagutsinda donc ni ikipe abangaba bashobora kudatsinda Chukwueze akaza akakigutera iyo nacyo ashobora kuza gutya akakigutera cy'ingusho rwose yego ariko bitandukanye n'iki na Cote d'Ivoire iyo Sebastian Hara utaranatangiye match zose kuko bajya bamuzana gake gake ubu ngubu ni umustata aramutse atagitsinze uhita ubona ko Sekofu fana atangira kwihakaze ko kuza gushaka ibitego donc kuko ababona
wahoze muri Arsenal uyu Pepe baba Pepe uwo bari kwa Super Eagles aba ba Pepe harukuntu iyo match nyine yabakomeranya harukuntu bahita bamera nk'abava mu vubavu Max Allegri bamaze kumumenya n'imbaraga ubona ko zatangiye kugenda zigabanuka baba mufite nuvuga ngo ni icyo kintu cyonyine Nigeria ishobora guprofitiraho cyo kuba iramutse yihanganye ntihinjizwe ibitego byishakira kare iyo ikagira umukandara wo gukomeza muri match ishobora kuza kugora cyane Côte d'Ivoire kubera ko ni ikipe ifite uburyo bwinshi yatsindemo ibitego cyangwa se possibilities zo kubona ibitego ari nyinshi ku raporo ya reserve ni match zo kubikomeye ariko ku ruhande rumwe gutwara igikombe kwa Côte d'Ivoire ni 60% 40% ya Super Eagles. Yego reka tubabwire ko ino mikino n'ahandi wayibona ni muri Valihara Valihara baraza kuba bayerekana yaba Rayon Sport yaba Super Eagles na Reserva ku isaha y'isaha ine nizere ko ubwo abarasoza match ari baba bagiye kuri stade n'ahandi ho kuruhukira so reka rero tubashimire cyane turaza kugaruka ubwo nyuma ya match ya Rayon Sport tureba ese iyi match irangiye none tujye muri analyse zanya tusada reka ngushimire urakoze cyane nshimire namwe mwadukurikiye mugira icyumweru cyiza.